Gute, bakunzi bacu, babyeyi bacu, bavandimwe? Hano nicaranye n'umutumirwa wanyu natwe twese. Nshaka kwibariza umukobwa mwiza hano niba ikintu cyo guca imyeyo yakizi cyangwa se yaragikoze. Icyo kintu waba wacinye? Yego, murakoze. Guca imyeyo se, guca imyeyo ubundi bikorwa gute? Babigenza gute nyine? Nanjye murakoze kumbaza kuri icyo kiganiro mumbajije cyo guca imyeyo. Nanjye nubwo ngana uku, ariko guca imyeyo ntabwo mbizi. Ntabwo wigeze ubigerageza se? Reka dana, ariko bigerageza gute? Ntabyo nzi. Ni abamasenge nagize ngo banganirize nyine, ngo bambwire ngo guca imyeyo bimara akamaro kabyo ni uku, kuvuga ngo ese guca imyeyo bizagufasha iki? Wenda ku bw'amahirwe ndababonye. Ese nk'umukobwa mugenzi wanjye wambwira akamaro kabyo? Akamaro kabyo rero, guca imyeyo, umukobwa waciye imyeyo cyangwa se umugore waciye imyeyo, iyo ari mu gitanda ashimisha umugabo, ubyumva? Guca imyeyo bigira akamaro kanini mu muco wa Kinyarwanda. Ba kera baravugaga ngo iyo waciye imyeyo uba wambaye. Si icyo Kinyarwanda urakizi? Uba wambaye? Yego. None se? Uba uri umwari wambaye, wagera no mu rugo ukaba umugore w'urugo kandi wambaye wikwije, icyo bita kwikwiza. Ni ukuvuga ngo iyo waciye imyeyo wenda irahatwikira, reka tubivuge gutyo. Yego, noneho n'imyeyo nayo, icyo bita iyo myeyo, bamwe batumva imyeyo ariko bakagira ngo ni ibindi, icyo bita imishino iragendana ya myanda ishobora no kwinjira ikayiporoteja ntiyinjire. Hanyuma n'umugabo wo muri mu buriri, mu gitanda, arishima. Okay, ndumva ibyo bintu byaba ari byiza. Ahubwo mwaturangira nk'ukuntu nyine imiti yatuma nca imyeyo ngewe ngana uku, kuko ngewe nubwo ngana uku simbizi. Mwambwira se nk'uburyo bikorwa, nanjye nkagerageza nkareba nimba bizakunda, nanjye ubutaha nkazaza mvuga ati nyamara bya bintu watwigisha nibyo. Ukabigerageza. Yego. Sinzi niba ubutaha icyo kintu tutarakivuzeho. Nkunda kubwira abantu, hari ukuntu bakoresha ngo umuti iki, ariko byonyine hari ukuntu ufata amavuta y'inka. Sinzi icyo kintu mba twarakivuzeho. Ufata amavuta y'inka, ugafata n'akatsi bita gutwi kumwe, ukakanika, wamara kukanika kakavamo agafu, hanyuma ukavanga na ya mavuta, ukagira gute? Ukajya ukurura. Ese buriya nta kuntu bazaza tukabigerageza nkakwereka? Ahubwo ako kantu mbwiye niko njyewe nzaza unyereke. Nkakwerekera. Unyereke uko babikora. None se ikibazo mfite, kuko ikibazo ngewe mfite na bagenzi banjye hariho abagifite. Hari abagifite benshi Ese cyane. uri kuvuga imyeyo, kandi imyeyo turabizi ko ari myinshi. Hari imyeyo yo gukubura. Na kera najyaga numva kera abandi bakobwa bavuga ngo hari ukuntu ngo bibeta bakajya ngo mu rubohero. Ese mu rubohero ni hehe? Mu Aho rubohero hantu se? Mba njye mfite amatsiko yo kuhamenya. Mu rubohero ni kwa kundi abana b'abakobwa, kwa kundi bakoranaho ati kana ngwino tujye gutashya, buriya ngwino tujye gutashya, bakagira ahantu habo bwite, bakagira batya ati dukuremo, bagakuramo amakariso, hanyuma bakagira gute? Bakajya guca imyeyo, hanyuma bakazakura ari abakobwa beza b'umutima w'urugo, n'umugabo umurongora akumva arishimye. Numva ibyo bintu ari uburyohera. Ibyo bintu numva ari uburyohe kabisa. Tukabikora. Ibyo bintu buriya warabikoze ntabwo umugabo yaguca inyuma, sibyo? Kuko ndumva ibyo bintu bishobora kuba harimo ibanga. Ahubwo n'abo babyeyi n'abo bamama n'abo bakobwa bagerageze baze batugane, muze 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 mutugane, tubereke ukuntu baca imyeyo ugashimisha urugo, muze tumereke n'ukuntu batanga igituba. Shange, ahubwo Tubigishe njye n'uburyo ninjye wa batanga mbere, igituba. Ninjye ugomba kuza wa mbere mukanyigisha. Dore ngewe rega narasigaye. Warasigaye. Njye narasigaye rwose. Ubu ngubu nanjye simba nzi iyo biva, nk'ubwo guca imyeyo sinari mbizi. Kuko Nabyumvishe abatanga mubivuze. urabizi. Nabyo simbizi, mwabinyigisha. Muzaze, bazaze, hari igihe tuzabikora nyine ukuntu babigenza. Njye nzaza munyigishe Ariko rwose. wowe gerageza, namwe muze tugerageze, tuba abari b'urugo, tuba abagore b'urugo, duce imyeyo, buri muntu wese basi umugabo mu rugo atubone yuko byibura bya bintu birakomeje. Ube mukuru, ube mutoya, ntuheranwe no guca imyeyo cyangwa se kugira imishino, niko twabyita. Hari igihe babivuga abantu bakagira ngo wagiye kugura umweyo mu isoko cyangwa se mu ishyamba. Nanjye nyine nibyo nababwiraga, ngo imyeyo ngo ibitandukanye. Icyo bita Ubwo imishino. rero Muzaze imishino nanjye nzaza muyinkururire, ewana mfatishe umugabo wanjye, wenda ntazongere kunca inyuma rwose, kuko umva, erega umugabo yarabuze. Ego. Tugerageze nyine dukore Tugerageze ibituma twifatire abagabo bacu tubafate ntibakajye neza. hanze. Njye muzanyigishe n'ukuntu batanga igitoro, ariko kuko ibyo bintu ndumva harimo irindi banga ribyihishe inyuma. Oya, byose tugomba kugira gute? Kubyiga, tubyigishe, tubyigishanye. Namwe mutabizi, mwaba mama, mutubabarire, ibintu byo kugarama bakarungura, muhindure posture, twige guhindura. Ikoranabuhanga rirahari, tujye kuri interinete, nicyo kiba kitwicaje aha tukaganira. Muze twige ukuntu tugomba mu rugo rwacu turwubake. Muze tujye tuganira, mujye mutera agatebe ababyeyi, tuganire kuri ibyo bintu, kuko ibintu birakaze. Siko bari kudutwara abagabo turi aho tureba, ibintu birakaze. Nawe rero gira uze. None se nagenda akihura n'uwo mugore waciye, n'uwo mukobwa waciye imyeyo, abizi neza yuko ndi aho ngaho nasamye, sinzi iyo bijya Gusa n'iyo umugabo bijya wawe niduhura n'iyo biva. Ubu nimuhura akigendera ukamutwara burundu, nzajya kubura. Uzabura n'iki sawa? Kugira ngo rero mutware, ngomba kukwigisha. Ahubwo ndumva nungutse agatekerezo. Ndambwire kangeze. Ubu se dutangiye ubu, ngiye ukanyigisha, noneho chéri nimugoroba yataha ako kanwa akabona nahindutse, zikaba ari sawa? Kaba ari sawa, yahita avuga ati: "Nyamara umugore wanjye ndi kubona, ariko chéri niyo yahindutse, aka kantu ni fresh." Ako kantu ndumva ari fresh, ndumva ako kantu ugiye ku njyewe tugiye gutangira unyigishe, kuko ndumva ibyo bintu ari sawa. Ariko n'amavuta y'inka arakora, mugerageze. Ababyeyi muze mutugane, tuganire, tujye dutera agatebe tuganire ibintu by'abantu bakuru. Kandi mwakoze kuba mwadukurikiye, ni ukuri turabakunda cyane, turabakunda, turabakunda. Ciao ciao. Iyo gasoga.